w'ikizeza akitwa Joriji Banete, umunsi umwe nyina amwohereza kumugura inshinge ku isoko. Umwana aragenda, amaze kuzigura agaruka zipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe n'umushibuka iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamirira ati, yoo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe. Agira za nshinge azishinga muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi, atazibuzega. Arashaka aho mugabo abona rumwe, izindi arazibura. Bigezeho nk'aho yagatashye aribwiye ati, mama ndamuzi, arantonganye ndetse arankubita, reka nshire ubute nzishake sinamukira. Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge, ashinga ku byatsi abiha inkongi ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Erega ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze guheba ataha yifashe mapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze ararakara, niko kumubwira ati, wacyo ntazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi? Wabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati? Dore nda jya gutyarisha iyi suka cyangwa nayo yite. Joriji isuka arayibatura agenda yishimye kuko nyina atamukubise. Aho muzi ko yabigenje amaze kumutyariza, umusa w'isuka yawushinze mu kuboko kw'ishati irashishimuka. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse, atera hejuru ati, wanjiji we, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe, wabaye watwaraga iyo suka ku rutugu, cyo nujya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure. Joriji aragenda, ubwo abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kuyiterera ku rutugu. Ya ngurube igira ugutwi kwa Baneti irakuba. Noneho nyina amubonye induru yihaho ati, yoo, wagipfuwe, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki? Wabaye waza ngo yikurure inyuma yawe, ntacyo uzimarira. Noneho ndarebye, cyo najya kwa Veronika gutira inkono yo guteka inyama. Joriji Banete yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamu. Amaze gushikira inkono ashumika umugozi mu mukondo, agenda yikurura inyuma ye. Hoki, igikuru nacyo kiramuhima, kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo nyina amukubise amaso ati, shyuu, Joriji we, niba kureke, uri nka muzindi, nanjye ngo uri inka. Ashwi, nayo ntuyigejejeho, nkuye ya maso, sinasubira kukwakura, ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe. Nyamara nta mubyeyi ucika ku mwana we, baca umugani ngo ubyaye ishyano araryoza. Bwagiye kwira nyina aramubwira ati, mwana wanjye niwe mfite wenyine, niwe nkunda, ntukabazwe n'uko ngutuka, mba ngiye nguca akenge nk'abandi bana. None dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha, usigaye unshaniriye ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama, ntaraza wongeremo utuzi dukeya, uramenye ntushyiremo menshi ataza kubeshya umuntu. Nyina amaze kugenda, Joriji asigara ku nkono, ahutagira umuriro, acucagira amazi make muri ya nkono, bigeza agira inyota. Nuko ajya kunywa divayi, idebe rya divayi ryari riteretse ku gisanduku hamwe n'andi bifungurirwa mu ndiba uruhande rumwe. Amaze gufungura nganwe, yumva umurango atunguye. Ahaguka bwangu, yibagirwa gusiga funze rya debe, ajya gucira amazi mabisi muri za nyama. Agarutse kunywa divayi, asanga ashiriye hasi, atera hejuru ati, yebaba we, noneho mama aranyica. Aratekereza ati, ibyiza ni ukubihisha. Nuko akurengera ku mufuka w'ifu ayinyanyagiza mu kiziba cya divayi. Inkoko yarariraga imwikanze irakokoza. Baneta yumvise ayibwira n'umujinya ati, ceceka wa ndondogozi we, uramenye utaza kubibwira mama. Abaye akibivuga ayitera bigezo, umujugujugu w'umuhoro ayigesa akajosi, iracuranguka. Abonye yishe arataka ati, yebaba we, noneho amagi azararirwa nande? Reka njye kuyararira mu kigwi cyayo. Nuko Banete ajya kubunda hejuru y'amagi. Bibaho, nyina arashyira araza.
nyina. Joriji, ndi hano mbundikiriye amagi kuko ni ishya ya nkoko. Nyina, wishya ya nkoko? Wayihoye iki? Joriji, yashakaga kundega kuko nangije ifu. Nyina, wangije ifu te? Joriji, nayisutse mu kiziba cya divayi nari imaze kumena. Nyina, wamenye divayi yose yari mu idebe? Mbega igihu cya nyantango, mana y'ijuru, noneho tugiye kuzamera dute? Dusigaye iheru heru, dusigaye amaso yo kurira gusa. Dupfuye rubi rumwe rw'imbwa zitungwa no kugondoza rubanda no kuyoboza amanyishuti. Nuko nyamugore asohoka arira ahetse amaboko. Joriji baneta mwoma mu nyuma bwari bumaze guhumana. Umuntu yajya kurora undi akabanza gushishoza. Ndabashimira ko mwabanye natwe mu gice cya mbere. Icyo mbasaba ni ugukanda subscribe, like, share and comment kugira ngo tubane n'ubundi bice bikurikira. Ciao ciao.